Yes, tugarutse rero mu bijyanye no kubikuza noneho umaze gukora deposit urabona ko VIP ihwanye n'amafaranga wakoreye deposit hano iyitizaho urabona ko noneho ntago nkiri kuri ya VIP 0 yabaye locked ahubwo noneho ndi kuri VIP 1 urabona hano ko ari VIP 1 noneho iri locked ndetse na task ni kwa kundi namaze kuzikora urabona ko atatu n'ibice bitanu yagiyeho ubwo na atatu ya VIP 1 ndetse na urabona ko ndi muri VIP 1 ubwo na atatu ya VIP 1 ndetse na zeno n'ibice bitanu byo muri VIP 0 nari mfite recharge amount noneho yisigira kuri 20 kubera 10 ya VIP 0 baba baguhaye ndetse ni 10 ya VIP 1 tubuze ko nushobora no kubikuza utarigeze ushora ngira ngo mwagiye mubibona wenda ushobora no kubikuza utarigeze ushora uri muri VIP 0 VIP 0 nayo ishobora kubikuza inshuro ya mbere make yo kubikuza ni dollar rimwe ubundi ukajya ubikuza 3 twabibonye hanyuma reka tujye hano kuri home tuzano hejuru handitse withdrawal manyure ayo mfiteho na 3 n'ice 5 payment method ni 3 USDT nkuko biri kugaragara hano withdraw account 24 hours withdrawal na yashobora kubikuza withdraw fee urabona ko ni 0% niyirimo ariko reka turebe uko bimeze ndashyiramo amount kawenda nyashyiremo yose hano ni kuri tron address yese urabona ko turi bushyiremo umubare w'amafaranga hanyuma hano dushyiremo wallet itangizwa na T nyirubwo ni ya tron cyangwa se TRC20 ushyiremo secure password hanyuma ukore confirm reka mbikore nimara kubikora duhite tureba niki kigiye gukurikiraho ana ko bahise bambwira ko bibaye success nje kuri account katurebe wenda ndi refreshing bahise bambwira success nyine ko bibaye successful igisigaye bari gutegereza ko agera kuri wallet yanjye hano urabona ko nsigaranyemo zero noneho yandi nari mfiteho maze kuyabikura reka turebe wenda kuri withdraw records nyizana kuri withdraw ndebe ko ndi ubone withdraw records tushakano zaba ziherereye ano nandi ma withdraw hano baba barimo barerekana umuntu ari muri VIP wallet address ye ndetse n'ama USDT yabikuje izi zose ni withdraw ziba ziri kugenda ziba urabona ko buri kanya abantu baba babikuza bitewe na VIP urimo gusa ntarirwe njye na kure njye gushakisha misembo ni email ya Binance hano yita ibigaragaza byihuse yuko deposit by successful iyi ni Binance njyewe niyo nkoresha muri withdraw anako bisaba mpa 3 n'ice 5 direct yamaze kugera muri wallet yanjye urabona ko ibintu rero biri serious ntago bitinda ntago bigira gute rero tugiye gufata risk n'amadolari yawe ni karibu nawe ugerageze business turabashimiye rero mwese twabanye naho ubutaha mu zindi business